Yes, gusa niba ureba iyi filime udakunda uyu musore Cedric, njye ndakubwira ngo rwose ngo ntabwo turi kumwe, kuko Cedric ni umusore wagerageje gukora ibintu bikomeye cyane, by'umwihariko gushyigikira mushiki we azi neza ko akundana n'umukozi ubakorera mu rugo. Ikindi kandi, uyu Cedric umwe mu basore bakina muri iyi filime afite imitima myiza, ndetse nimwe bavuga ngo kora neza wigendere, ibikorwa byakoze bitangiye kumugaruka, kuko Cedric yahamagaye mushiki we muri iyi part tumaze kureba, aramubwira ati ugomba guhabwa cyangwa se ugomba gusinyisha Cedric contract, noneho akagira akazi gahoraho muri company, aho kugira ngo azajya akora ari nk'umukozi uza ukora ataha isaha n'isaha dushobora kumubwira ati we bye birarangiye, uratashye. Kubera iki? Impamvu ntiyatumye amugirira icyizere. By'umwihariko byatangiye amubaza uburyo Cedric akoramo, amubwira ko akazi ke gakora neza, keretse iyo yatinze kumusinyira amakontara, nako impapuro. Ariko by'umwihariko uyu Cedric yaje kugira rero uyu Dani icyizere, bituma avuga ko agomba kumusinyisha contract ituma agomba gukora muri company nk'abandi bakozi, ndetse akagira akazi gakora gahoraho ko kuzajya bagemurira amapine buri munsi. Ibi ngibi rero ni bimwe bigaragaza ngo burya gufasha umuntu utazi biba byiza cyane, byiza cyane no kuba wafasha ufashisha ibya mirenge burya umuntu uzi, kuko gufasha umuntu utazi buriya bituma rimwe na rimwe uwo muntu atazakwibagirwa. Kandi ikindi, niyo atagira icyo aguha, ariko ntabwo wamupfira mu maso akureba, kuko nk'uyu nguyu Dani yafashe Cedric atazi ko ari we umuhemba. Ariko muri iyi filime Cedric yagize ijambo rivuga ati Gihozo, uba wirirwa unsaba amafaranga kandi ntabwo uzi ko ubukungu bwo muri runo rugo bwanyu bwose ari ngiye mubuvomamo, cyangwa se ari njyewe ubagabira ibyo mugomba kwakira umunsi ku munsi. Gusa Dani byiwe birashimishije, ndetse by'umwihariko abonye akazi ka contract ko gukora buri munsi, afite na chérie yaratereye, afite chérie, ndetse no muri party yateguraga gukora yari azi ko ari buzane chérie we, ariko ntibyakunda. By'umwihariko ibi ngibi impamvu bitanakunze nawe urayumva nyine, aramutse aje akabona Cedric ari hariya, ibintu byahita nyine bicika urudubi, bigatuma aba ngaba bahita baraburiza nyine, bakaba bamenya ko uyu nguyu Cedric ari we boss wabo, ko ari we wari umaze igihe adahari muri company kugira ngo ibintu bigende neza. Gusa mushiki we ibintu abagerageje kubishyira ku murongo, kuko nawe ni umukobwa wize amashuri ahagije, ndetse ufite n'ubushobozi bwo kuba ibintu byose yabyoruganiza. Ikindi kintu gitangaje kuri uyu nguyu Cedric ni uko buriya bataramenya ko afite imisatsi irekuye, ahorana n'ingofero mu mutwe, ariko muri runo rugo ntabwo bazi ko agira dread. Mbega nyine ari umusore w'umukire kandi w'umusirimu, niyo mpamvu ahora yiyambariye iki kigofero kugira ngo hatagira umuntu umenya wagwan. Gusa kubwira ngo nyine ni nk'uko nabikubwiye, iri ni irindi somo baduhaye, iri ni irindi somo baduhaye rivuga ati gira neza wigendere, ineza uzayisanga imbere, kuko uyu Cedric yagize neza, yaraje arwanirira uyu, nako uyu Dani yagize neza, yaraje arwanira Cedric, akora buri kimwe, aramushyigikira gukundana na mushiki we, ntiyabirwanya nyine ngo agere kure cyane, ariko ineza nyine yagaragaje nawe niho iri kumugera. Urabona ko nyine kuba yarafashije uyu musore bagakundana, nawe ariho amugeze amushyigikira mu rukundo rwiwe, ndetse nako ariho amushyitse amushyigikira mu kazi kiwe, ndetse uyu Cedric nawe akaba ashyigikiye Dani we na mushiki we mu rukundo rwe, noneho kuba bamuzamuye mu ntera akaba yanateguye party, ndetse ukanabona ko bamwe mu bantu ashyize imbere cyane bagomba kuyitabira na Cedric arimo nyine. Ubona ko uyu musore Dani nta mutima mubi afite muri iyi filime rwose, ibintu by'ubusambo wapi, kurya asangiye n'abandi ukabona ko aribyo ashyira imbere. Rero nimba ushyigikiye Dani, ukaba ushyigikiye urukundo rwe, ukaba umushyigikiye mu bikorwa akora bya buri munsi muri iyi filime, ndetse ubona n'amasomo agenda aduhereza, ndagira ngo ukore like, unandike muri comment utubwire uburyo ubona Dani by'umwihariko muri iyi filime, ndetse unatubwire nawe icyo agenda akungura umunsi ku munsi. Reka nkubwire ngo twabanye nda Isaac Sibomana, nk'uko bisanzwe uracyari kuri Mansa Musa TV. Reka nkubwire ngo kora subscribe kuri YouTube channel. kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Gusa by'umwihariko nimba ukunda Dani, unamufana, ufana ibyo akora, unabikunda, ndagira ngo nkubwire: kora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibindi biganiro n'andi masomo menshi iyi filime igenda itwigisha umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane rero, Imana ibarinde, ndetse n'abakoze subscribe muri abantu b'abagabo cyane, n'abatarayikora mbasaba kuyikora kugira ngo.